ese ni gute wowe uri umuhungu ushaka gutereta umukobwa ushobora kumutereta neza kandi akakwemera nta mananiza ushizemo kandi mu bwenge neza. Uyu munsi nawutegura ikiganiro kivuga uburyo ki ushobora kuba uri umuhungu ushaka gutereta umukobwa inzira wabicishamo kugira ngo bigende neza kandi umukobwa agukunde. Kuko iyo ubikoze nabi akenshi hari n'igihe usanga umukobwa akwanze kandi mu by'ukuri ari wowe byaturutseho atari umukobwa ahubwo yari no kugukunda ariko uburyo ki wajemo ugasanga waje nabi ku buryo nawe ubwe akwanga. Rero ntarakomeza rero kambibutse ukana subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu byose bijye bikugeraho neza nta kibazo aho uri hose. Nkomeje gushimira n'abakomeza badusupportinga mu biganiro byose tugenda ducishaho. Ikintu nakubwira cya mbere iyo ujya gutereta umukobwa mu gihe uri umuhungu biterwa n'aho wabonye umukobwa. Hari abantu benshi usanga bahurira ku ma social medias ugasanga umukobwa wamubonye kuri Facebook hariho nimero ze then ufashe za nimero ze uramuhamagaye mu by'ukuri nimuhamagaye ntago uhise ya umajije amazina kwari kuko nibyo bibanza umajije amazina umajije atuye ku munsi wa mbere. Ku munsi wa mbere ucyandikanya n'umukobwa usimubwira ko umukunda ibyo bintu mu by'ukuri ntago ari byo ntago ari ikintu gikwiye kuko wa mukobwa niba koko uje ukamubwira ko umukunze kandi ari umunsi wa mbere muvuganye urabyumva nawe ko ntago ari bubone koko ko nawe uri umuntu ufite gahunda yo kuba umukunda. Oya ahubwo arabifata ukundi kuntu arabifata nk'aho hari ikindi kintu ushaka mu by'ukuri yakubashye aragusubiza mu mesaje zose wamwandikiye aragusubiza yakubwira hatuye akubwira amazina ye ariko wisusana n'ibindi bintu by'urukundo kandi nta n'ubwo uzi niba uwo mukobwa nawe ashobora kuba afite undi mu boyfriend bakundana ariko nta kintu na kimwe muziho nta kintu na kimwe uzi ku buzima bwe ariko uhise wihutira kumubwira ko umukunda cyangwa se wamukunze. Ibyo bintu rero ahanini ntabwo biba bishimishije abakobwa ntabwo bishimisha abakobwa we umukobwa hari indi shusho ahita abibonamo niba mu by'ukuri umubwiye ko umukunda cyangwa se wamubonye ukamukunda ku nshuro ya mbere we ahita yumva ko muri we hari ikindi kintu uje kureba kuko atari urukundo. Kuko urukundo abenshi ku bakobwa ni ikintu cyiza umuntu tuba tuzi ko cyiza gake gake ntabwo ari ikintu gihita kiza uwo mwanya gihita gikwituramo ngo wumve ngo ukunze umuntu. So rero niba uri umuhungu ushaka kubwira umukobwa ko umukunda ubigenza gake gake ntabwo ari ikintu uhita wirukira. Iki ni ikintu rero nanone nakubwira uri umuntu w'umuhungu mu gihe ushaka gutereta umukobwa neza ikintu ubanza kuba inshuti ye ukamusaba ubushuti busanzwe ukamubwira se njye nshaka kuba inshuti yawe isanzwe umukobwa mukajya muvugana mu by'ukuri ni inshuti yawe isanzwe niba yaba ukwemera umukobwa nawe urabona ko hari inzira arimo yo kuba yagukunda niba yakwemera ubushuti busanzwe mu minsi nk'ibiri muvuganye gusa urumva ko ni umukobwa ushobora kuba ari mu nzira y'uko ashobora kugukunda so muraba inshuti bisanzwe ugenda umwigaho ibintu byinshi ni nabwo uburyo bugufasha kuba wamenya mu by'ukuri neza uburyo ki uri bugende umwigaho ukamumenya ukamenya uburyo ki uzabicishamo mu nzira yo kumubwira ko umukobwa wamukunze. Kandi none ikindi nakubwira niba koko uri inshuti n'umukobwa muri inshuti hari ibibazo bimwe na bimwe uri umuntu w'umusore ugenda ubaza umukobwa ukavuga se umukobwa ansubije ute. Kuko umukobwa kenshi usanga umukobwa adakunda umuhungu ntamusubiza ikibazo amubashije kandi amusubiza nabi akamusubiza ibintu bibi bitajyanye cyangwa se nanone ukabona niba uhamagaye umukobwa kuri telefone aho wamaze gufata nimero ze wabonye nimero ze muravugana umusabye ko umubajije nk'ikintu cyangwa se umusabye ko urugero wazamusura niba wamusuye ukamubwira ati aguherekeze niba umukobwa akwemeye kuguherekeza nabyo biri mu bintu ku bakobwa bigaragaza ko nawe atangiye kukwishimira kandi agukunze. Ariko niba umubwira ati umukobwa ati reka ngusure cyangwa iki akakubwira ati nta mwanya mfite ntaki umukobwa urabona ko mu by'ukuri afite ibindi bintu arimo cyangwa se nta n'ubwo yakwiyumvishemo ko wa munsi mukivugana. Ikindi kintu nanone ku mukobwa gishobora kukwereka ko umukobwa ashobora kuba yakwishimiye kandi mu by'ukuri ushobora kuzamutereta bigakunda ni uburyo ki agusubiza ibibazo umubajije. Hari ikibazo bibajije umukobwa kugira ngo wumve imvugo akuvugishamo agusubizamo
kugira ngo umve ko akwiyumvamo. Ku mukobwa biba byoroshye cyane kugira ngo uzabone niba agukunda cyangwa se atagukunda. Ndetse n'uwo mukobwa mbere yuko umubwira ko umukunda, ikintu cyiza ni ukubanza kumubaza niba koko afite undi mukunzi. Mu gihe mukiri abashuti basanzwe, siko muri inshuti zisanzwe, umubaza niba afite undi mukunzi. Icyo gihe rero ibyo bintu wabikoze, nyuma yaho ukajya umubwira ko umukunda, ni ikintu yumva kandi nawe uba warabonye uburyo ki wabimubwiramo, arabyumva cyane kuko aba amaze kugufata nk'inshuti yawe isanzwe, nk'inshuti y'ibisanzwe. So urumva rero ni ibintu bimworohera cyane, ndetse nawe birakorohera kuba wabimubwira kuko uba umuzi. Kandi nizera ko mu gihe waciye mu nzira za nyazo kandi bifashe igihe, mumaze igihe muri inshuti, atari bya bintu byo kuza ugahita uhubuka cyangwa se umuhuye muri karitsiye n'umukobwa uhise uhubuka, uhise umubwira ati njye ndakubonye numva ndagukunze nshaka nimero yawe. Oya, hari n'ukuntu abahungu batabazi gutereta. Abahungu babaho cyane ugasanga umuhungu ntazi kuba yagenda kubwira umukobwa ati ndagukunda, ugasanga abahungu batumye. Ibyo bintu bibaho cyane, ugasanga umuhungu atumye mugenzi we ati genda umbwire uriya mukobwa. Oya, icyo gihe umukobwa azahita gufata fake, azahita gusuzugura mu gihe watumye wowe, ahubwo wigirayo cyangwa se niba mwahuye n'umukobwa ukamukunda, ushakisha nimero ze ku ruhande, ugashakisha nimero ze cyangwa se ukamumenya ukagenda umwiyegereza gake gake kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza. Nizera ko wabikoze mu izo nzira, byange bikunde umukobwa uba amaze kumenya igisubizo kijya. Hari kwa kundi ujya kubwira umukobwa ati ndagukunda, ubizi neza ko ari bugusubize yego, bitewe n'ibyo wagiye bibona n'ibimenyetso bimwe na bimwe wagiye ubona. Kandi nanone ikindi kintu, uri umuhungu ubanza kureba mbere yo gutereta umukobwa, ubanza kureba inshuti ze nazo, ugashaka uburyo ki mwaba inshuti. Ibyo nabyo biragufasha cyane kuko iyo uzanye inshuti z'uwo mukobwa wakunze, urushaho kumumenya, ukamenya uko ateye, ukamenya icyo akunda n'icyo yanga, ukamenya uburyo ki wazanye ugiye kumubwira ko wamukunze. Ibyo nabyo birafasha cyane, umenya inshuti ze zikagenda zimukwegerezaho gake gake, nabyo biba byiza cyane. Ikindi kintu nawe nakubwira rero, uri umuhungu wakunze umukobwa, kugira ngo ubimubwire azabyemere, ni uko umwigaragariza nk'umuntu mwiza kandi ukanamushimira. Ikintu cyose akoze ukamushimira. Umukobwa nimumuhamagaye ukamubwira ko ushaka umwanya wo kuganira nawe kuri telefone, akawuguhereza. Niba umubwiye ko ushaka kumusura, ukamusura akanaguherekeza. Kandi burya ikintu cyo kuguherekeza ku mukobwa ni ikintu gikomeye cyane, kuko umukobwa niba atagukunda ntabwo azifuza ko n'abantu bababonana mu muhanda, ntabwo yabyifuza. Niba rero ibyo bintu by'umukobwa yabikoze, ni ikintu kizakwereka ko mu by'ukuri ikintu uri kugenda ukora, uri kugenda utera intambwe yo kuba umukobwa ashobora kukwemerera ko mushobora kuba mwakundana kandi urukundo rukamera neza. Abahungu rero nk'abo ngabo batabazi gutereta, ni hande uzasanga ugiye gutereta umukobwa mu by'ukuri, ntabwo yakubonye ko uri mubi, nta kindi kintu mwapfuye, nta n'undi mukunzi afite. Ariko uko waje cyangwa se uko wahise umwigaragariza mbere ukiza, nibyo bitumye ahise akwanga, ugasanga akwanze ari wowe ubyikururiye ahubwo bitewe n'uko wagiye. Izi nzira rero ndi kukubwira ni bimwe mu byo ushobora gukora cyangwa se mu nzira ushobora gucamo ugiye gutereta umukobwa kugira ngo abe yagukunda. Ugagenda step by step, ntabwo uhita wirukira ibintu. Niba ushaka ikintu ko kigenda neza kandi kigakorwa neza, ubanza kwiga umuntu, ukabanza ukabona umuntu n'igihe kirekire apana kubona umuntu mu by'ukuri nawe ubwawe ntabwo uba uzi neza ko wamukunze. Tuvuge urugero, nubonye ifoto y'umukobwa ku mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp, Facebook n'ahandi, ukabona ifoto yuko avuga ati umuramu, oya, ntabwo ari urukundo urwo nguru, ntabwo urumva n'ijwi rye, ntabwo umuzi neza, ushobora no gusanga nawe ubwawe atari urukundo. So abahungu rero nimukirukira ibintu nk'ibyo ngibyo, muvuge ngo mbonye ifoto y'umukobwa, ngo mugiye kumuhamagara mpite mubwira ko namukunze, oya, kuko na wa mukobwa nawe ntabwo azabifata nk'aho ari urukundo, ko ni ubwa mbere uzamubonye. Umugabo uzamubonye nawe azayifata nk'aho ari ikindi kintu kindi uje ugamije, kuko akenshi hari igihe umuhungu atereta umukobwa ugasanga agamije yamwifuje, ni ukwifuza umuntu, ugasanga mu by'ukuri si urukundo ahubwo ni ukwifuza. Umukobwa nawe rero niko azabifata, ahubwo rero ubanza wowe ukamugira inshuti ya hafi, inshuti wisanzuyeho, inshuti uzi ikintu ukunda. Nibyo bizakorera kuba wamubwira ko umukunda, kandi nizera ko wabikoze gutyo. Nk'uko nakomeje kubikubwira, byahita bicamo, umukobwa yahita agukunda nta kibazo. Cyangwa se nawe ushobora no gutangira waramukunze, ariko bikageraho ukamwikuramo bitewe n'ukuntu nawe wabonye ameze, ugasanga ni wa mukobwa uzakubwira ko afite undi musheri wiwe atamuguhisha,
waraje ufite gahunda mu by'ukuri yo kuba mwakundana ariko niba koko utaruska afite undi musheri udataye umwanya wawe ubusa ugahita ubimenya bikagufasha kuba washaka undi mukunzi cyangwa se uko wabyitwaramo ukagufasha ukagomeza inshuti ye bisanzwe kuko hari n'igihe ukunda umuntu mu buzima busanzwe ukumva niba ibyo busheri bitabayeho ukumva yanakubira n'inshuti isanzwe mu buzima busanzwe abahungu rero mukwiye kwitondera uko mugenda guteta abakobwa kuko ahanini usanga abakobwa babanga kubera mwebwe imico yanyu cyangwa se uko bagiye uko batangiye kumubwira ko umukunze uko bagiye kumureba umeze.